Akili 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 akili. Ye, dore inyuguti y'umunsi. Ariko se duhitemo iyihe nyuguti? Inyuguti da da da, inyuguti da da da. Nyereka inyuguti da. Abana, inyuguti da yishimiye kubabona. Iri kuvuga mu ijwi ryayo ridasanzwe da. Ndatekereza ko inyuguti da hari ikintu ishaka kutwereka. Da da da. Aha! Inyuguti da ifashe igitiyo cyayo kidasanzwe. Iki gishobora kuba ari igihe cyo gucukura ishaka ubutunzi. Oh! Hari imyobo ibiri yo gucukuramo. Dukeneye kubona umwe uriho inyuguti ya da. Igomba kuba isa neza n'inshuti yacu, inyuguti da. Abana, mwafashe inyuguti da kubona umwobo wayo? Mutunge urutoki ku nyuguti da kugira ngo tumenye aho ducukura. Inyuguti da ni iyihe? Mubikoze neza abana, mubonye umwobo w'inyuguti ya da. Nimurebe ukuntu umwobo w'inyuguti da ufite ishusho yayo. Ni igihe cyo gucukura igashaka ubutunzi. Oh, nshuti, gucukura ni akazi katoroshye. Abana, mwafashe inyuguti da gucukura? Nimuvuge da muyifashe gucukura. Da, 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 da. Nimurebe ukuntu inyuguti da icukura neza iyo muyifashije. Abana, reka tuyifashe gucukura ijya hasi cyane. Muvuge da cyane. Da, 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 da. Oh, inyuguti da iguye mu mwobo hasi. Mbega inyuguti da! Ndatekereza ko umwobo ari muremure cyane itazamukamo. Ntugire ubwoba nyuguti da. Dushobora kugufasha kubona indi nzira usohokeramo. Oh, hano hari ubuvumo bubiri. Izi nyuguti zombi zirasa neza. Nibyo, inyuguti da ifite ikibuno kinini, naho inyuguti ba ifite inda nini. Abana, mwafashe inshuti yacu inyuguti da kubona ubuvumo bwayo? Reka dushake inyuguti ifite ikibuno kinini. Yego, inyuguti da ifite ikibuno kinini. Abana, murabona nk'ibyo mbona? Ku mpera z'ubu buvumo hameze nk'aho ari ubutunzi burabagirana. Ntibyumvikana. Hari ibitaka byafunze inzira. Ariko niba inyuguti da yashobora gucukura ikanyuramo, ishobora kugera kuri buriya butunzi. Abana, reka dufashe inyuguti da gucukura tuvuga ngo da cyane. Muriteguye? Da, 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 da. Mubikoze neza abana. Mufashije inyuguti da gucukura no kugera ku butunzi. Oh! Isanduku irimo ubutunzi irafunze. Ndatekereza ko inyuguti da yungutse igitekerezo. Aha! Icyo ni igitekerezo cyiza nyuguti da. Dushobora gufungura isanduku dushushanyije inyuguti ya da. Abana, mutegure intoki zanyu twandike inyuguti da. Turatangirira he twandika? Nibyo, turahera hagati, hanyuma duhete tugana hasi, hanyuma tujye hejuru, tumanure hasi. Inyuguti da. Mubikoze neza abana. Mufunguye isanduku y'ubutunzi. Ndi kwibaza ibirimo imbere. Byiza, ni igifwera gitangaje. Icyo ni igitekerezo cyiza nyuguti da. Ahari iki gifwera cyagufasha gusubira iwanyu kuri Suparuru. Aha, mbere y'uko igifwera gitwara inyuguti da iwabo, kirashaka ko tucyereka uko bandika inyuguti da. Abana, mutegure intoki zanyu muzinyuze ku ishusho. Turahera hagati, hanyuma duhete tugana hasi, hanyuma tujye hejuru, tumanure hasi. Inyuguti D. Mubikoze neza abana, mweretse igifwera gitangaje uko bandika inyuguti D. Haha, ndatekereza ko igifwera gishaka kubigerageza nacyo. Byiza cyane, wabishoboye gifwera. Ubu igihe kirageze ngo igifwera gifashe inyuguti D gutaha kuri Suparuru. Mubikoze neza abana, mufashije inyuguti D kubona ubutunzi no gusubira kuri Suparuru. Ndi inyuguti D. Ijwi ryanjye ni D.